twe turi mu gisirikare cya Yesu, kandi igisirikare cya Yesu kirakomeye, nta hantu gihuriye n'ikisi. Agatangira kumena amabanga y'igihugu, agatangira kumena amabanga y'igisirikare, uwo ntaba akiri umusirikare, aba yabaye umusevili. Umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana, nagabura ibyayo abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga. Yihanganiye umusaraba niyita ku isoni zawo ngo kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere. Imana umuremyi w'ijuru n'isi yiremeye abantu yambikwa ubusa n'abo yaremye. Yahoranaga intimba n'agahinda by'uko yaje gukiza ikiremwa muntu ngo akigobotore mu maboko y'umwanzi, ikiremwa muntu kigakomeza kwanga kicwa n'umwanzi agihonda. Hirya no hino abantu barapfa barimbutse. Yesu aradutumye ngo mwihute vuba na vuba kugira ngo nihagira n'ugenda agende yizera, twebwe tuze gukina n'umwanzi. Turi ku rugamba, turi guhangana n'uyu mugome. Isa naho Imana ibingingira muri twebwe kugira ngo namwe mwizere Yesu. Ngiye gusuhuza shuti mwene data wo bana natwe buri munsi kuri cyane ubutumwa bwiza butambuka kuri AYALONI TV, shakiro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane nawe. Turashimira Imana nanone kubw'aka kanya duhaye katwemera kugira ngo dukomeze kuganira ku ijambo ryayo. Tuguhaye ikaze rero nawe kugira ngo uze dusangire kuri aya meza umwami wacu yaduteguriye. Ijambo ry'Imana avuga ngo inyanda uyitereka isahani imbere ikananirwa kwitamika. Rero ntube inyanda, ahubwo reka dusangire, rambura amaboko yawe turye. Uyu munsi tugarutse ku ijambo rikomeye, ijambo rirebana n'umukristo wa nyawe. Turamugarukaho tumuvuga, ariko cyane twibanda ku ijambo ryitwa umusirikare. Iyo dusomye Bibiliya tubwira ngo iby'isi bijye bitwigisha iby'ijuru, ni Yesu wabivuze. Igihe cyose uzaba umunyabwenge ukagira ibintu byinshi byo mu isi wiga, ukaba usoma ijambo ry'Imana, uzabasha kujera ibihe, uzabasha kumenya uburyo witwara muri iyi si, uzabasha kwirinda no gukiranuka. Tugiye kwiga ku mukristo wa nyawe, aho tugiye kureba Bibiliya itwereka ko itorero rya Kristo cyangwa se umukristo ari umusirikare w'ijuru. Waruzi yuko kuva wakizwa watangiye urugamba rwo kurwana, utaduye wanjye n'indi, ufite umwanzi witwa Satani, kandi ntabwo ari we wenyine. Afite batayo n'amabatayo y'abadayimoni ahoraga abahirya no hino ku isi kugira ngo bakurwanye nanjye bandwanye. Ngira ngo twiganye iki cy'icumi na kabiri cy'ibyahishe uwo murongo wa gatatu, aho Satani yirukanwa mu ijuru ngo yamanukanye na kimwe cya gatatu cy'inyenyeri zo mu ijuru. Inyenyeri twabonye Bibiliya igaragaza ko ari abamarayika. Haza ijambo kimwe cya gatatu, iyo mvugo kimwe cya gatatu ikaba itsindagiriza ko hari umubare mwinshi w'abamarayika Satani yamanukanye nabo, uyu munsi bakaba bitwa abadayimoni. Urumva rero bo nta mikino bafite, nta n'ubwo baseka, nta n'umuntu n'umwe bakina nabo. Satani arakwanga, mugiye mubwiye ngo arakwanga. Waba ukijijwe, waba udakijijwe, Satani arakwanga. Satani arakwanga rwose, Satani arakwanga. Nta n'ubwo akwifuriza ibyiza, nta nubwo azigera kwifuriza ibyiza habe na rimwe, kuko kuva umuntu yaremwe Satani byaramuriye, kuko yaremwe mu ishusho y'Imana, kandi Imana imuhisi ngo ayitware ayiyobore. Iyi muhanga ayiyobore Satani ayirimo, Satani biramurya kuko yari azi ko ari ugiye kuyiyobora. Muntu ni umutware w'iyi si. Satani rero ahora mwanga kuko yifuza kuba azarimburanwa, kuko Satani we yamaze gucirwaho iteka. Kubw'iyo mpamvu rero abizera Kristo Yesu biritubwira ko Yesu ari we mugaba uri ku rugamba, akaba afite ingabo ze zifatanyije no kurwana aribo torero. Dufatanyije na Yesu kurwana turwanya umwanzi kugeza igihe Imana yateguriye gucyura itorero hanyuma ikarimbura umwanzi. Reka tumaze gusoma ijambo ry'Imana hanyuma turebe uburyo umukristo ari umusirikare. Turavuga nibuza nk'ibintu bitatu cyangwa bine biranga umusirikare wa hano mu isi. Dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice
cyakabiri umurongo wa kane haratubwira ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Umurongo wa kane, nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje uwo mwandikiye ubusirikare. Uyu ni Pahulo agaragaje uburyo turi abasirikare, aravuga ati ariko nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo abakinejeje uwo mwandikiye iki ubusirikare. Byaba bibabaje uri umukristo ukaba utazi kuri umusirikare kandi none ugasangura n'abiririmba. Reka twongereho aya magambo hanyuma tuganire. Rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya kane umurongo wa 11 haravuga ngo umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana, nagabura ibyayo abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga, kugira ngo Imana ihimbazwe muri byose ku bwa Yesu Kristo nyir'icyubahiro n'ubutware iteka ryose. Amen. Kugira ngo Imana ihimbazwe muri byose ku bwa Yesu Kristo nyir'icyubahiro n'ubutware iteka ryose. Amen. Waruzi kuri umusirikare igihe wamaraga kwizera wahise winjira mu gisirikare cy'ijuru. Igisirikare cy'isi tuzi ko ni cyiza kuko gifasha abene gihugu, kandi buri ugiye kureba abasirikare ibintu bacamo, ndavuga igisirikare cy'isi, iyo bari kuri ya kosiya ibintu bakora nibyo bituma nyine hinduka umusirikare. Koko umusirikare uwo ari we wese agomba kuba akunda igihugu cye. Icya kabiri ni uko agomba kuba yakitangira. Icya gatatu ni uko agomba kuba yanagipfira. Reka noneho mbongere n'icya kane. Icya kane, umusirikare uwo ari we wese mu bintu yigishwa, yigishwa ko nta muntu n'umwe akwiriye kwizera, yaba papa we, yaba mama we, yaba inshuti ye, yaba umuvandimwe we, nta n'umwe agomba kwizera. Itoro rya Kristo turi hano mu isi abizera Yesu, ariko Bibiliya itweretse ko turi abasirikare. Niko Pawulo abwiye Timoteyo, aramubwira ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro kuko ari byo bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Aravuga ngo kandi nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubu bugingo abakinejeje umwandiki w'ubusirikare. Iby'ubu bugingo yavuze ni ibitubamo nyine ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ni nayo mpamvu umukristo wese asabwa gukunda igihugu cy'ijuru. Umukristo uwo ari we wese ukimara kwizera igihe wahindukaga umusirikare urasabwa gukunda igihugu cy'iwanyu ijuru. Icya kabiri, urasabwa kucyitangira. Icya gatatu, urasabwa kuba wakwemera no kugipfira. Icya kane, ntabwo ukwiriye kwizera umuntu uwo ari we wese. Kubera iki? Bibiliya iravuga ngo uwizera, uwo n'Imana bivuze ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe, kandi ngo havumwe umuntu wiringira undi muntu. Ikibabaje ni uko hari abakristo biringiye abantu ho kwiringira Imana, hari abakristo bizeye abantu ntibizere Imana. Byagera ku Mana ugasanga barashidikanya, ariko byagera kuri bagenzi babo bakabizera, ku buryo yumva kwizera mugenzi we ari cyo kintu gikomeye cyane kurenza kwizera Imana, ibyo Imana akabikekeranya. Nta mukristo ukwiye kwizera pasiteri we, bishop we, apotre we ngo agere ku rwego rwo kumva yuko ari we nzira yonyine yamugeze mu ijuru. Iyo ugeze kuri iyo levo, wa wundi wakuyobora kukumva koze icyaha nawe ukora icyaha nkawe. Kuko tuvuga ati ubwo bishop wanjye gikoze ntusigiye nabuzwa n'iki? Na bishop nawe yaryamanye na kanaka yasambanye, apo biroroshye. Bishop yambuye, apo nanjye nakwambura. Kubera ko kwizera kwa wagushyize ku muntu, niba uri umusirikare ntabwo ukwiye kwiringira umuntu wari wese, ntabwo ukwiye kwizera umuntu wari wese. Izera Imana, ni ikimana dushakaho.
niba warahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza kwamamaza ubwami bw'Imana, nta bintu by'imikino ukwiriye kugira mu kuvuga ubutumwa bwiza. Ikibabaje, abantu bafashe ibintu by'Imana babigira nk'imikino. Uyu tinyuka ukavuga ngo umuntu ngaravuga ubutumwa ngo ngarakaye, ubundi se kurakara niki? Ubundi se ugira ngo twebwe hari imikino dufite, twebwe nta n'imikino dufite muri iyi si. Ninde yakubwiye ko umusirikare agira imikino mu kazi ke? Umusirikare nta mikino agira mu kazi ke, kuko abazi igihugu n'uburyo gihagarariye, azi n'abanzi bakigose. Wasanga umusirikare ku rugamba hanyuma ukamubwira ngo ariko ngo uhangane ngo mera gutya, azi neza ibyo arimo ararwana nabyo, azi n'uburyo ashaka kugira ngo afate igihugu. Ijambo ry'Imana tubwira ko twebwe tukiri ku rugamba, kuko umwanzi turwana warahari, dufite aduyi, afite ingabo nyinshi, kandi ari kwica benshi, ari kurimbura benshi. None nzi imbere yawe uje kubwiriza ubutumwa bwiza, nze guseka nawe. Hari igihe cyo guseka, hari n'igihe kitari cyo guseka. Ndaza kuri kamera mfite agahinda kuko urimo urarimbuka, ndaza kuri kamera mfite agahinda kuko hari benshi mbona umwanzi yafashe miri arimo kugira nabi, yabohesheje imigozi n'iminyururu, hanyuma nze gukina. Yesu mu isi nta mikino yari afite. Muzankuru ubushakashatsi muri Bibiliya, mu ndebera ahantu Yesu yaba yarigishije aseka, naho Bibiliya ivuga ngo Yesu yasetse, ntabwo ivuga guseka, ivuga kwishima. Kuko Yesu yahoraga ababajwe n'uko abona abantu batari kumva ibyo arimo aravuga, kandi yabazaniye ibibakiza, ibibagobotora mu maboko y'umwanzi, ibibagobotora muri aduyi kugira ngo atabica, ariko akabona ntibabyumva. Yesu bikamubabaza, akarara amajoro ari gusenga abwira Imana ngo ibi bintu wabyumvishije abantu bakabyumva, akabyuka ajya kuvuga. Yahoranaga agahinda. Muzarebe Yesaya uko yabivuze, igitabo cy'Umuhanuzi Yesaya cya 63 umurongo wa mbere, nibuze arakagize ku murongo wa 4, yaravuze ngo ninde wize ibyo twumvise, kandi kuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Kuko yakuri imbere nk'ikigejigeje, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Noneho Yesaya itavuga ngo ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, uwo ni Yesu yavugaga ngo kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Yarasuzugurwaga akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe tumuba. Noneho umurongo wa 4 aravuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana agacumitwa nayo agahetamishwa n'imibabaro. Ngo nyamara rero ibicumuro byacu ntibyacumitiwe, yashenjaguriwe gukendwa kwacu, kandi igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Uyu muntu wari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yari uwo guseka, ugira ngo intimba se yaramenyereye n'izihe? Yahoranaga intimba n'agahinda by'uko yaje gukiza ikiremwa muntu ngo akigobotore mu maboko y'umwanzi, ikiremwa muntu kigakomeza kwanga cyicwa n'umwanzi agihonda. Yesu agahorana intimba mu mutima. Ni n'umwe atumye rero natwa abo yatoranije dukwiriye guhorana iyi ntimba. Niyo mpamvu umuntu uri kuvuga ubutumwa nta mikino akwiriye kujya mu butumwa. Twize turakina n'umwanzi, arimo arica abantu yabamaze, arimo arabarimbuza abantu bari kuko ari kubateza impanuka bagapfana ibyaha, abandi arabateza indwara kwa muganga niba ari kuvayo bagahita bagwayo barimbutse, abandi ari guteza intambara bakicana bagapfa barimbutse, hirya no hino abantu barapfa barimbutse. Yesu aradutumye ngo mwihute vuba na vuba, kuko kugira ngo nihagira n'ugenda agende yizera. Twebwe tuze gukina n'umwanzi, turi ku rugamba, turi guhangana na Satani, turi guhangana n'uyu mugome. Ndi umuntu nawe uri umuntu, iyo mbona urimbuka birambabaza, ubwo naseka se, ubwo ni ibihe byishimo nagira? Kongira intimba mu mutima n'agahinda ko kubona nkubona urimo urarimbuka, Satani ajya kurimbura kandi uri mugenzi wanjye. Niyo mpamvu mu butumwa tuvuga ubutumwa buherekejwe n'urukundo n'imbabazi, ariko ntabwo duseka na Satani, nta n'imikino dufitanye nawe, ahubwo turakurarikira, turakwingingira mu mwami wacu. Niko Pawulo yavuze ngo bisa naho Imana ibingingira muri twebwe, kugira ngo namwe mwizere Yesu, kugira ngo muve mu byaha murimo. Abantu twitwa abakristo turajya mu rusengero, turafata ibitabo by'indirimbo turaririmba, tujya mu madinesho dusengeramo, turazana ibyo kuramya, turazana za worship team, turazana za drama mu nsengero, turimo turaceza tubyina, tugatangira kuririmba ubwiza bw'Imana.
ariko satana akavanga ni mubyine muri abanje kuko uzasanga kenshi umuntu ava muri ibyo ngibyo gatasubira mu bya none ugasanga turanaririmba ngo turabasirikare beza bogejwe mu maraso umwami wacu Yesu Kristo nawe muyobozi twamara kubiririmba tugasohoka hanze tukaba abaseviliyani rekabereke igisirikare cy'ijuru ukuntu gikomeye kurenza ikisi uzi ko igisirikare cya Yesu ntahantu gihure n'ikisi kagiye mbura abantu bagenda bakaryama mu rutare urutare rurimo amabuye ahantu uryama ukumva ibuye rirakuje mu mugongo rikanda kusandaza ibuye ryaje mbura ubavu kumva rugiye guturika iyo usenze iminsi ibiri wiyirije ubusa nta kintu uri kurya utari kunywa uryamye muri urwo rutare kandi nari ari hahandi udashobora no kwicara uhora wubitsinda wahindukira ukaryamisha urubavu nabwo utiyeguye ari ahantu waseseye umuntu akagenda akaharyama iminsi cumi n'ine ibyumweru bibiri atarya atanywa umuntu akaryama icyumweru cyose kandi iyo ugize iminsi ibiri rya buye ryakujobaga wumva noneho urimo kwinjira mu nuza agatimbavu ariko akaryama iminsi cumi n'ine agahaguruka umugabo agataha ninde musirikare wisi wapfa gushobora icyo kintu ko wowe udukurikiranye wizi iby'ubuganga ntibavuga yuko umuntu wese w'igitsina gabo yamaze iminsi atarya ahita apfa umugore si bamuha icyumweru ngo ni iminsi irindwi none umuntu agiye kubuza icyumweru afashe cya kabiri bibiri atarya atanywa arahagurutse aragiye mwumve icyo gisirikare cy'ijuru agaciro kacyo n'ubushobozi gifite ariko kikaba gifite ikosi ikomeye none uyu muntu waryamye hariya muri buriya buvumo hari icyo arimo arashaka hari ikindi kintu ashaka ibi turi kuvuga ni amahitamo y'umuntu nawe uzakora ibyo ushoboye ariko turavuga umuntu wamaze kwimenya wimenye neza uzi n'icyo arimo wamaze kumenya ko ari umusirikare w'ijoro agomba kujya hariya agasubira ku ikosi umusirikare nyamusirikare agomba guhora ku ikosi kuko iyo atinze gusubira ku ikosi ahinduka umuseviliyani asigara afite inshuti z'abaseviri aganira nazo agatangira kumena amabanga y'igihugu agatangira kumena amabanga y'igisirikare uwo ntaba akiri umusirikare aba yabaye umuseviri umusirikare wa nyawe rero agomba kujya kwikoza kujya kwiga andi masomo none uyu muntu uryamye mu mwobo mu rutare ibyumweru bibiri imana iramuhagurukije iramutumye ngo ugende ujye kuvuga azaza guseka nawe kandi arimo arayishurirwa ari kubona uburyo abantu barimo bararimbuka ari kubona inyundo umwanzi ari guhondagura abantu mu mitwe ari kubona abantu uburyo barimo bararimbuka Petero avuze guki mu magambo dusomye hariya mu rwandiko rwa Petero rwa mbere icumi n'umurongo wa cumi na rimwe na cumi na kabiri aravuze ngo umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana nagabura ibyayo abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga ngo kugira ngo Imana ihimbazwe muri byose umuntu uzi ko yahamagawe n'Imana kwamamaza ubutumwa bwiza akaba yarahamagariwe kuvuga ubutumwa nta mikino akwiriye kugira mu ivugabutumwa no kuko ari guhangana n'umwanzi ari ku rugamba ashinyike aseke bahita umwanzi ahita amuhonda nabo yaragiye gukiza bimunanire kubakiza niba turi abavuga butumwa tukaba twigisha ijambo ry'Imana aravuze Petero ngo nituvuga tuvuge ariko tuvuge nk'ababwirijwe n'Imana ku buryo abatubona tuvuga ubutumwa babona ko tutitumye aho babone ko twatumwe n'Imana kandi ubutumwa tuvuga bwo werekejwe n'urukundo n'imbabazi ariko abantu bose batubone yaba bizera yaba batizera babone ko tubwirijwe n'Imana ari Imana iri kutubwira ibyo tuvuga icya kabiri ngo nitugabure ibyayo tubigabure ariko mu kubigabura abatubona ngo babone ko dufite imbaraga Imana itanga twebwe ntabwo dutera twaraza umukozi w'Imana wa nyawe ntabwo yaraza ibyo akora byose ibi turimo nta mikino dufite tubabajwe n'abarimo bararimbuka tubabajwe n'ibyaha biri gukorerwa mu isi tubabajwe n'abantu bari kwicana tubabajwe n'abari gusambana muri ubusambanyi buriho muri iki gihe
murebe inzangano, murebe ubugome, butinganye burakwiriye mwisi, sambanye bwo kuri social media, abana bari gusambana, abangavu n'ingibi bari gusambana, abasore n'inkumi bari gusambana, abagabo bacinyuma y'abagore babo, abagore bacinyuma y'abagabo babo, ingo zirasenyuka buri munsi. None Imana iduhagurukije ngo tujye kubabwiriza ubutumwa, tuza dukine twebwe. Nta mikino umuntu wamaze kwizera agomba kugira mu by'agakiza. Mose nitubiririmba nyine ngo turi abasirikare ba Yesu, twagijwe mu maraso. Abandi dutere amakorasi ngo urugamba ruzashira twibere mu mahoro. Reka mbaririmbira akaririmbo gatoya karebana n'itorero. Ndavuga nibuze igitero cya kabiri. Mu byago biritera rijya riruhurwa no gutega amahoro mu bihe bizaza, ryifuza kuzabona ibyiza byo mw'Ijuru, niriva ku rugamba rinesheje rwose. None se bene, reka mbabaze, iryo ni itorero uyu muririmbyi aririmbye, murumva ko turi ku rugamba. Ninde wambwira ko Yesu ari ku musaraba yari arimo araseka? Igihe bamukubitaga inkoni yarasekaga? Igihe bamubamaga ku musaraba yari arimo araseka? Imisumari bamuteye yari ari guseka? Ikamba ry'amahwa yambaye yari ari guseka? Biriya byose uzi icyo yashakaga? Yari ari ku rugamba rwo kugira ngo abyare itorero. Ahari wowe wamenyere kwigisha inyisho z'ubuntu, ati ariko nyine we ni wabikoze, twebwe tugomba kunezerwa agakiza. Kunezerwa agakiza ni gute? Tujye muri biriya turebe batubanjirije inzira banyuzemo. Jya mu Baheburayo 11 umurongo wa 33 ugeze ku murongo wa 40, urebe imibabaro banyuzemo. Bose barakinaga, abo ni za ntumwa, abo ni babahanuzi. Ariko ngo ikintu Imana yakoze yabahaye kwizera gukomeye. Uko kwizera niko kwabanyije mu ikosi bari barimo kandi baritambukamo neza. Ntabwo bigeze bizera isi, ntibigeze bizera isi n'abayirimo. Kwizera kwabo kwari kubakiye ku gakiza, kwari kubakiye ku bwami bw'ijuru. Niyo mpamvu iby'isi byose babe bateze barabyanga, barabe batega ngo bibanduze, barabyanga. Uko kwizera ngo kwabatambukijemo, muzasome mwumve. Haratubwira ngo kwizera kwabagesheje gutsinda abantu no gukora ibyo gukiranuka, no guhabwa ibyasezeranijwe, no kuziba iminwa y'intare, no gukira ubugi bw'inkota, ngo no kuzimya umuriro ugurumana cyane, no gukurwa mu ntege nke bagahabwa imbaraga nyinshi. Ngo kwizera nicyo kwabagesheje. Ngo abagore bahabwaga aho bapfushije bamaze kuzuka, ngo abandi bakicishwa inkoni ntibemere no kurokorwa, kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza. Abandi bakagerageshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko, ngo ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazimboke. Bibiliya itubwira ngo bicishwaga amabuye, bagakerezwa inkerezo, bakageragezwa, bakicishwa inkota, bakazerera bambaye ubuzinama n'izihene. Bari baranyazwe ibyabo byose, kugeza ubwo ijambo ry'Imana itubwira ngo yemwe n'isi ntiyari ikwiriye kubayibamo, ahubwo ngo bazeraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masengo. Abo si abana b'Imana se? Kandi ngo nibo twubatseho. Kuko ijambo ry'Imana tuvuga ngo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Niyo mpamvu mu Baheburayo 11 umurongo wa mbere avuga ngo nuko rero ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo. Abo nyine baciye muri ibyo tubonye. Ubwo tugoswe n'igicucu cyabo bahamya, ngo twiyamburire ibituremerera n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwaho dutegekwa, dutumbira Yesu wenyine ariryo banze ryo kwizera kandi no gusuhuza rwose. Ngo yihanganiye umusaraba ntiyita ku isoni zawo, ngo kubwiye ibyishimo byamushyizwe imbere. Ibyishimo byamushyizwe imbere ni itorero yabonaga rigiye kuvuka mu bisa by'amaraso ye. Abona uburyo azaryishyira ritagira ikizinga, ritagira umunkanyari. Abona uburyo azabana naryo. Ngo aravuga ati kubwiye ibyishimo ni kubona, kubwiye itorero rigiye kuvuka muri ibi bisa by'amaraso yanjye. Reka ne kwita ku isoni z'uyu musaraba, yambikwa ubusa.
ari Imana kandi ubwo busa yabwambitswe n'ikiremwa muntu yiremeye. Tujye tubona abantu bakina filime, zino filime z'Abongereza bavanga ni filime za Yesu, aho berekana yambikwa kabindo. Yesu n'ubindo nigeze rwambikwa n'ahantu biri garagaza ngo Yesu bamwambitse urubindo. Yambitswe ubusa buri buri. Imana umuremyi w'ijuru n'isi yiremeye abantu yambikwa ubusa n'abo yaremye. None ibyo bintu twakomoye aho hantu nibyo gukina. Arangije aturanya abakozi ngo nibajye kumwamamaza. Umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana, nagabura ibyayi abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga. Shuti bene data bakozi Imana, Imana yahamagaye. Niba Imana yaguhamagaye kuvuga ubutumwa bwiza, ukabuzi neza ko umuhamagaro uhagazemo, kuko ari uwawe, kuko benshi bishyize muhamagaro Imana itabahaye. Niba ari uwawe, mwiza n'imikino mu kuvuga ubutumwa bwiza. Abubwiriza nabo mwikina nabo, bakristo mwikina n'umwanzi we nta mikino afite. Muratega agahanga arakamena, muratega amaboko arayaca, muratega amaguru arayaca. Nta mikino dufitanye na Satani. Niyo mpamvu tuba ku ikosi kugira ngo tubone uko tuvuga ubutumwa bwiza. Warangiza ukavuga ngo twebwe ngo turavuga ubutumwa nk'abarwaye traumatism, bivuge kuko uzi uwo urimo urakorera, ufite uwo ukorera. Twebwe twatumwe na Yesu kandi urugamba turiho turaruzi, n'umwanzi turwane we turamuzi. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo, abakinejeje uwamwandikiye umusirikare. Twe turi mu gisirikare cya Yesu kandi igisirikare cya Yesu kirakomeye, nta hantu gihuriye n'ikisi. Ikosa dushyiraho ariko n'imbaraga dukura mu ikosi zitandukanye n'imbaraga igisirikare cy'isi kibona mu ikosi kiba cyagiyemo. So niba rero twaramaze kumenya Imana tukaba dukijijwe, icya mbere ni uko twabaye abasirikare. Umunsi wizeraga wahise uba umusirikare. Umunsi Imana yaguhaga umuhamagaro wo kuvuga ubutumwa bwiza ni garade wahawe. Wavuye muri ba basirikare bo hasi uhabwa garade. None uje gukina imbere yaba uyoboye kandi ubona umwanzi abaregiye kugira ngo abamare, waba umaze iki? Nta mikino dufite muri ibi bintu bya Yesu. Nta mikino. Hari umuririmbyi waririmbye ngo nimuze ngabo za Yesu tujye mu ntambara, mwarubanwe n'umwami, mwese nimwize mwiyereke. Umugaba araje mumukurikire, impanda bazivugije nimuze mwitabe. Aravuga ngo dore umugabo uzigabye ni Yesu Kristo, yanesheje wa mwanzi we kubwo musaraba, ngo ndetse n'ingabo ze yarazimwambuye, ngo nitwashobora kuneshwa Yesu aturwanire. Rero Yesu niwe mugaba uturi imbere, dufatanyije nawe urugamba. Tekereza uri general uyoboye ingabo ku rugamba, ukabona zirarangaye kandi uziri imbere kuzereka ngo dore ku ikarita muracaha, hanyuma akabona mwese murarangaye nimuzi n'ibyo murimo. Ibi turi kuvuga abasirikare bo barabyumva cyane cyane. Ariko soza nishaka kubabwira ko twebwe turacyari ku rugamba. None bene data ba Kristo, namwe muvuga ngo muri abakozi b'Imana bo mu madini atandukanye, uru rugamba rwari rwarangira. Umwanzi turwana nawe nuba aracyahari ni Satani, n'abadayimoni be barahari. Igisirikare turimo tuzarangiza urugamba ari uko tunesheje iyi si. None urashaka kwigira umuntu wa feke, wigira umuntu w'umutesi imbere ya Satani, azakwanura. Nta bikira afite azagukubita, azakumena, kuko Satani ububibwe akenshi amena ubugingo, tukakubona ugenda ariko ubugingo bwaramenetse. Nta mikino rero imbere ya Satani. Urugamba turacyaruriho, ntabwo turarurangiza. Niba tutararurangiza rero tugomba kurwana nta mikino dufite. Kurwana rero ni mu buryo bwose, mu kwera imbuto, mu kwamamaza ubutumwa bwiza, mu gukorera Imana dukoresha ibikorwa byacu cyangwa dukoresha ubutunzi bwacu. Nibyo bintu bitatu ngo urugamba turwanamo, turwana Satani: kwera imbuto, gukora imirimo myiza y'abana b'Imana, ndetse no kwamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami ku bakozi b'Imana bahamagawe. Ntabwo ibi tugomba kubiko dukina. Ijambo ryatubwiye ngo umuntu navuga avuge nk'ubwirijwe n'Imana, nagabura ibyayo abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga, kugira ngo Imana ihimbazwe muri byose. Kandi Pahuro arimo araguhugura nanjye anyuzemo, aravuga ngo ugifatanya nanjye kwihanganira imibabaro ya Kristo nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu.
nta waba umusirikare kandi ngo ushyire mu by'ubugingo abakinejeje umwanda cy'ubusirikare nushaka kugenda nk'abaseviliyani batarakizwa kuko mu gisirikare cya Yesu umuntu utarakizwa niwe museviri ariko dufite n'abaseviri bitwa abasirikare ko abaseviliyani bari mu gisirikare cya Yesu umuntu akubona ukajya ngo n'umusirikare kandi mw'Ijuru abona urutwa n'umuseviri utaranakizwa hinduka umusirikare Yesu amenyekane mureke tukomeze kwamaza ubwami bw'Imana binyuze muri ibyo bintu bitatu twe n'imbuto nziza z'umwuka wera dukora imirimo myiza abana b'Imana niturangiza kandi twamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami reka mbwire buri wese wadukurikiye niba waramaze kwizera subira ku busirikare neza kuko wabaye umuseviri uri gukunda igihugu kiwanyu ijuru uracyarikunda cyangwa ryagushizemo ese ubundi wigeze urikunda kuva wakizwa hari abantu benshi bitwa bakizera ko iby'ijuru ntacyo bibabwiye kuko ukunda ijuru ushaka n'uburyo bazarijyamo gushaka uburyo uzarijyamo nuko utangira gukurikirana amategeko y'ijuru kuva tubwami ndi kujyamo ufite amategeko abugenga nayahe ugafata bibiliya kuko yose niho tuyasanga icyakabiri uburwego uriho wakwemera kwitangira igihugu kiwanyu wakomera kwitangira ijuru ikigaragaza ko utaryitangira nuko usigaye wari mu byabinyoma kugira ngo ubeho wishyize mu byo bugingo urumva gikunda igihugu kiwanyu cya gatatu kucyitangira iki gihugu kijuru urwego uriho urumva washobora kucyitangira haramutse haje nk'ibikurenganyiriza ibyo wizeye ubu wakomera kwitanga cyangwa wahita uhakana ati nanjye ni uwabimbwiye ni kanaka wabimbwiye ntabwo byari bindimo neza ndamuretse uwo Yesu abambere tubonye ko bamenye n'amaraso bakirezwa inyerezo bacibwa ibihanga barabambwa basiga ibyabo bajya kuba mu mavumo mu masenga bajya kubona n'inyaga bajya kubona n'inyamaswa bimeye kwitangira igihugu kijuru kandi batubwiye ngo ubwo tugoswe n'icyo gicucu cy'abahamya bangara bati natwe twiyambure nyine tumere nkabo twiyambure ibyo byose by'ubu bugingo bwa none bishobora gutuma twandura imbere y'Imana ibituremerera ngo n'icyaha kibasha ko twizingiraho vuba ubundi dusiganirwa dutegekwa icyanyuma ntabwo waba warizeye abantu kurenza kwizera Imana ikiringiro byawe byose buri kuri oncle wawe buri kuri uncle wawe buri kuri marene wawe biri kuri nyogosenge wawe biri kuri ishangazi wawe kuse mu gusoza turagira ngo witekerezeho neza turararika nawe udukurikiye ukaba warigeze kuba mu gisirikare cya Yesu warangiza ukadizatinga ukaba warabivuyemo iki nicyo gihe cyo kugaruka mu gisirikare kuko umwanzi bamutegeye umutwara w'umena nyamara ntago ziko yawumeni garuka mu gisirikare cya Yesu tubwire nawe udukurikiye utarigeze ugikandagiramo kwa Yesu wa gisirikare cyiza kandi kibeshaho neza akira Yesu izere Yesu mwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe nta cyaha na kimwe wakora Yesu atababarira niki wakoze Yesu atakubabarira arashaka kugira ngo uze mu bwami bwe dukubite umwanzi tumuvane mu nzira dukomeze iwacu hanyuma nitugerayo tuzagororerwa tuzaba abasirikare bazahora iteka ryose reka dusenge Imana yakubaho mu byo dukunda data twese mwiza wowe wapfira itoro ryawe uyu mwanya turasenze kugira ngo umuntu wese wari kwiki ubutumwa bwiza akaba yarigeze kuba umusirikare wawe yarangiza akakivamo akemera satana akamukandagira uko ashaka uyu munsi ongera umugaruri dusengeye n'undi wese warukikirimo akaba yararimo gufata icyemezo cyo kubivamo muha imbaraga gisirikare cyawe ni cyiza uduhe kwa muri gisirikare kandi turwane n'umwanzi nta mikino dufitanye nawe uduhe imbaraga kuko tuzamutsinda mu izina rya Yesu mfasha buri wese kandi umugire neza cyubara kibi cyangwa izina rya Yesu amen murakoze cyane Imana ibahe umugisha cyane shalom shalom